byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingira na kirazira. Byageze naho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Shema se kumona gasusuruko gakwiriye ukisomera igitabo imbere y'umuryango ntujya ku kazi byabaye bya bintu ngo nta nka za kataryama samusone saho rwavuze ko ubuze ukagiragwa neza wagize ibibazo se sinabimenya kejo niri wiriya hakurya inyuma y'umusozi wa rutobotobo ahubwo se telefone yawe byagenze bite ko namaze gukubura mu rugo nimugoroba ntako telefone nticemo ubwo zibyanjye nayizimije nciye ahantu mu biro by'umuyobozi aho nsohokeye sinibuka kongera kuyicana washakiraga amahoro se nagira ngo nkuyagire ibyambayeho aha mu rugo wawe se aha mu rugo se ikibazo cyavuka kikatunanira na emerance cyaba kimeze gute reka ni hariya ku isoko aho mfite iseta nizere ko atari umujura wongeye kugukenyeza rushorera nkuhambira ariko Shema aha se kunyenyeza rushorera biruta kunesha icyashara cy'umunsi no kwesa muso none se byagenze bite uguze ikinsorisore nye zaje nka serwakira sikihandagaza zigasese soko ligafunga neza neza abantu tugataha amaguru adakora hasi nawe urabizi rebye inkuru ikubitiyeho abantu bihinda abandi bagwirirana nta n'uri kumenya ko bari bane gusa n'ibyo twaje kubimenya nyuma cyangwa n'ubundi abo bari ab'imbere inyuma hari abiteguye kubasongera uzi abantu bakomerekeye ye ubwo rero umuntu ababundarira ku mari ati hatagira uncucura ibyo nibyo kuko twakinze aho dukora dukizwa n'amaguru induri mugere kose ko ari za mpundu duhorana wa mugani wa yampyisi ariko uko nabonye nako nabandi barabivugaga guterwa ku isoko byasaga n'ibyapanzwe nibyo cyane nawe se uko abantu bahaguriranaga aho twari ku isoko buri wese ahunga ibintu bihindira ku misozi ikikije niko induru zavugaga aba si ibyo navugaga se Shema eh ntihagombe kuba hari abandi bantu inyuma bari biteguye kugoboka abo banyamafuti ngo babatize ingufu ariko nge numvaga twari dukwiye kwisuganya tukabafata Samson nuko nabonye abantu bose bakizwa n'amaguru nibaza icyo nayo yakubanshya narongeye nyine ahubwo se mufite icyizere ko nta gusahura byabaye mumaze kugenda wabimenye uteze usibye ko abashinzwe umutekano y'isoko ubusanzwe bajyaga bamenya kwihagararaho bakaturindira ibintu reka twizere ko mumaze kugenda bakabona urubuga babashije guhangana n'izo nsoresore zigize ntakoreka ariko mugereke ihindura isura uko bwije n'uko bukeye ubu nizashyirika duhereka dutwika Samson Twari tubitabye shefu. Sanze nari impuze gato imwicare. Batamuri. Karame. Zaha turi biyo raporo itarangira ra. Yarangiye ariko. Mukuzi gukora bo. Bo. Noneho ndagira ngo uzenguruke ibiro byanjye byose nta usize. Zenguruke ibiro. Tegereze huse. Hera muri iyo nguni inyuma yaho ngaho. Hari icyo mwabuze se nanjye mufashe gushaka. Nabisabye Batamuriza si wowe muhorake. None se ndamenya nshaka iki chef. Ndiwe muri iyo nguni nyine. Aho huye nyuma yawe. Anga. Ubonye iki? Ndi kubareba agapfukizo k'ikaramu y'umutuku. Hazane. Kihorere. Okay, imukurebe naho handi. Aho hari icyo ureba? Kuri ari ku icyo gikarito. Kinandiye mama ari we, kirebata muri. Bite byanyu mwibwe, bite byanyu. Murake icara. Batamuriza ariza igikaritosha. Gishinyabwo n'icyo giciye igikuba, eh? Komeza uje nahande ariko finifiki. Ariko se shefu, sinzi ibyo mushaka kugeraho. Ndabona twica akazi. Ari rwose mwatugira icyo mwadushakiraga. Akazi se mugakunda kundusha. None se Batamuri. Ubu hari igikoko ubonye muri biro byanjye cyakwicumwe. Icyo nabushakiraga kirarangiye mushobora gusubira mu biro byanjye. Mugende mu mujyane. Ariko wena chef murangurishije Batamuri. Kuriya mwari muri mu biki? Sha, nange nabanje kubaza ibyo ndimo ariko amaherezo hari icyo naketse. Eh? Urya hari ikintu ntakubwiye.
ubwo wansigaga mu biro uvuga ko ufite abashyitsi bagutegereje mu rugo urabyibuka ndabyibuka na raporo yihutirwaga ahubwo nibajije ukuntu wari utarayimuhana n'ubu burya nyine abawe gitirimuka ati iyo raporo yinzanira ahigeze sinategereza yibabawe ubwo mfunga umwuka ntuko biri kose ntako ntagize wenda ibyo ashaka arabibona ahigereye nabashije kuyimuha se kwankuye umutima nkava mu biro bye mpunga niruka uhunga cyane ubwo uzi uko byagenze narinjiye nsanga yakuyemo ishati y'ikawa akabimwema urabeshya ibyo warabibonye cyane ubwo yandebaga atase muhora ke nakabuza rwose hari ikintu yari yapanze niko gukizwa n'amaguru rero ariko uzi ukuntu numvaga ameze mu mutima ubwo rero aho ntekereza ko bihuriye n'akarasisi yankoreshaga mu biro mu kanya ugombe kuba ari ukwikora mu isoni mbese ngo nyumvishe ko ntacyo nahunze ko nta gikoko kiba mu biro bye uzi ko ari byo muri afite ikidodo kitamuhaye amahoro ku mutima ahubwo se warawugira ariko shaho muhora akeye ndakumva nakoreka mbyihorere ubwo se koko urajya ku kazi ntacyo usamuye batamuri rimwe ndumva ntameze neza mu nda kandi n'umugongo ndumva utangiye kundya cyangwa warayuryamye nabi sheri ehe ko numva naryamye ko nsanzwe ndyama none semera karame mbere yo kujya ku kazi wabanje ukajya kwa muganga akareba ikibazo ufite yowe ntabwo byanshobokera sheri kubera iki uyu munsi mfite gahunda y'amahugurwa mu misozi ya Mugereko kandi nahaye abaturage gahunda ku buryo ntayihindura akunuga akabye batamuri waguhitishamo akazi cyangwa ubuzima wahitamo iki uko ubizi se hari icyaruta ubuzima Shema none se kubizi oya ndihangana ngireyo numva bidakomeye cyane ahubwo wenda kwa muganga naza kunyarukira yumvuye ku kazi nimugoroba ahubwo ni ugukunda akazi gusa ikindi kandi gituma ntasiba ku uyu munsi nuko shefu wacu afite gahunda yo kuza kugenzura akazi nkorera mu misozi ya Mugereko ahubwo reka ngire ngende atahantanga hagenda wagere kujya ugenda witonze batamuri amezi ugeze musaba gutwara motuguruka umara nanjye siniyanze Shema nsigaye ngendera ku karero gake na feri kandi uramenye uzi kare Samusoni yambwiye ko muri ariya mayero unyuramo ukiye mu misozi ya Mugereko ngejo hiriwe imvururu aha yewe imvururu zo zirahahora iyo mba ngira ubwoba banza n'akazi mba narakaretse ariko niki cyagukumaze mera none se watinye nk'ubu uri munsi y'ijuru Shema ariko nta n'ukwiye kwishora mu nyenga yireba Shema urabizi neza ko njya gutangira kare akazi hari umugambi nari mfite kandi ntarasohoza amafaranga se batamuriza ugira ngo ajya agwira ikintu umva ibyiza ari uko umuntu yajya yirira duke turimo amahoro ubu se sincuruza ubona twaburara umugambi navugaga ntarasohoza so kuguza amafaranga Shema nguheze kuri njye gutanga umusanzu wanjye mu guharanira ko abanyamugereko basubira nituze bakareka guhozanya ku nkeke n'uwo mugambi undutira indi yose rega nange uranze merase rwose icyazana amahoro mu bantu si ko ntagisubiza inyuma gusa iki Shema reka tubyihorere icyo nari ngiye kukubwira ndakivuga uvuye ku kazi wakimbwe none hasi Sheri oya cyo ku kazi yewe ndakubwira nugaruka yewe we batamure niko uzi ko abaye ivumbi hose hose koko ariko uzi umuhanda nanyuzemo muhora cye yewe wahuritse n'ukuri Ubu siko kugera hariya nkoreshereza amahugurwa nahagenze amasaha atatu kuri moto kandi ubundi muri wa muhanda najyaga nyuramo nahagendaga isaha imwe gusa ahubwo se ntiwasanze abaturage barambiwe none se nanjye ko atari jye cyakora niyimbiye iyo niyibeshya nkanyura mu muhanda nsanzwe nyura amaza ntari kuhivana ariko se izo mvururu noneho mukabyaramwe turazikizwa na mana kikoko nyaramujyangere arikoraho bukera Mbega umunaniro ahubwo ni ukugira ugataha ukajya kuruhuka batamure urananiwe pepepepe ninjye ubizi rwose ese muhora ke karame ko shefu yari afite gahunda yo kuza aho nkorera nkaba ntigeze mubona ntibishoboka ko mu gitondo yuriye imodoka asavuga ko aje ahuri reka da aho ntigeze mubona rwose nategereje ibyo bintu uko binteye impungenge none yaba yanyuze muri ayo mayira harimo imvururu hakaba yahagereye ingorane batamuri biraba ibyuyanda yewe reka twizere ko ari amahoro cyangwa yagize izindi gahunda zimutunguye bituma ahindura amayira byose birashoboka
wabonye wadahindura gahunda uko yishakiye. Wanasanga hari nuwo baho yakayimuhinduza uriya wamushobora. Nkubuze ibyo nanyibutsa muhorake ngo nankuma ajya cyata yihaye rifuti urirwa baza se hari icyo utazi batamure. Nigera hano nyagambyumva nkagira ngo n'urubwa ariko ntibyateye kabiri. Ndananiwe pe. Ariko uwo n'umuntu wo gusa batamure. Batamure bigenze bite? Muhoroshye fungura amadirishya n'urugi ndumva nta mwuka mfite. Kandi hose hafunguye. Batamure Batamure Batamuriza Batamure Batamuriza we yaba batata wabyaye we Musenge. Nabashize hamwe akera kumbo tozo rukundo.